Hano muhindira 500 sibyo kandi Kigali umuyede ageze ku mafaranga 5 cyangwa 2 biterwa no wabonye akazi gusurumva none ubwo nagera ikigarute kubona nta bushobozi mfite ndakubwe ngo byose nabikose sibyo ambara ngo wa mafaranga hitike ugende kandi ndakubwe mu meza aya uzagaruka utega muto bana reka ngerageze ndabe mukuru wange ufite nzagenda sanze nde koko sanze nde ubu se ntuza ruya gakwego senja numva muvugana gakwego rimwe na rimwe arampamagara kindi ntampamagare ariko reka ngerageze nongere ndebe nimero yo kugapapuro nayanditse buri upfa kuba wageze Kigali ntago uzamubura kandi ubu yarugakize yarakize araminura ahubwo rero kiravuga reka ngerageze rwose reka ngerageze ndebe ukuntu na nsitike se mukuru wanje itike ndakubwiye ngo wenda mburare ndayaguha ndayafite sibyo nje ndayaguha ariko sawari kanambare vuba tukastane nonzo gira vuba rwose meze twicwe n'inzara yego twese ntitwagenda ariko ugende rwose gira vuba gira vuba butarera reka Kuki wagiye ku ishuri utanyweye imiti? Iyihe se mama? Tega iriya miti ugiye inywa mwana wanjye. Mwese mama, kuba urimo imiti ya buri munsi kandi narwaye niyi. Oya mwana, wajya wihangana n'imiti. Tega mwana, wavukanye indwara idakira. Iyihe se mama? Wavukanye agakoko gatera sida. Oya mwana, ihangane. Ihangane uzabaho. Kagere vuba rwose nk'umuntu ugiye I Kigali abona ibintu byarakaze I Kigali nta mikino ihaba ni wibeshye ukajya muri bya bindi bya ki hafi ni mabuso ntabwo ibyo mukuru wanjye rwose reka nguseze ibyo ntago nabikora nta nubwo nanabitinyo umenye kujyanwa cyo kujyanyo kimenye ujyanwe no gushaka amafaranga Nari nibagiye kukubaza ibya kakazi byagenze gute kazi ntabwo siko nagiye kudepoza bigenda gute nagiye kudepoza nyine hahantu nte nakubwiye nzajya noneho masanga umusaza yansabye ni amafaranga se iyo nansaba basi n'amafaranga yarambwiye ngo turyamane ngo nibwo ribone kumaka mana we ngo byaje kugenda gute ubwo nyine narabyanze nawe urabizi na bwa bukore bwanjye n'ibyo nsenga murago ribinyemereye ko naje kuryama n'umuntu kugira ngo amakazi ngiye nkomeje nisengera imana ndebe ko nyine nzabona akazi naho byo kuryamana nawe ntabwo nabishobora njyewe ubu uraho uricaye gusa nyine tu nyine uricaye ubaho uta ni ibisanzwe nyine mbaye kubw'imana none se nzabona ufite n'akazi nakora cyane
gusenga. Urumva nareka gusenga. Niyo mpamvu nashyizeho n'Imana. Ndasenga cyane, nsenga mu gitondo saa sita na nijoro. Shampa nakunda akazi uzakabona, njye ubwo mba numiye bintangaje. Reka ngende nyine njye kuvoma. Sha jya kuvoma nyine nakundi, buriya n'Imana ibizi. Sha nyine nakundi umuntu yabigenza. Naba mukuru wanje. Miriwe neza. Nagusubizaga mu vana. Ubu ubu ndeba. Ubu ngubu tuvugana nturutse mu cyaro, none aha ngaha tuvugana. Ari ngeneye kwa sayidi rutsi. Ubwa mbere ngeze I Kigali. Ni ubwa mbere ngeze I Kigali. Ongera ugerageze nizo. Hello. Hello, mwiriwe. Kigali muri gimini. Eh, uravugana na Karobozi. Ubu tuvugana na Jezi Kigali. Ubu ngubu tuvugana nibwo nigeri Kigali. Ubu ngubu ndi Kigali nawe n'umuvandimwe duyama amayinite. Nubwo mbwira ahantu nagusanga none aha ngaha. Reka muba hano hantu ni he? Bahita Gikondo Block. Ni igikondo. Nta kibazo, reka ngerageze mubwira nawe wahamagarikira moto bose. Sawa murakoze. Gakwego we urabo. Naho neza. Anje mu cyaro byarancanze, ubu ngubu tuvuga. Ati ubu ngubu tuvuga, dore imyenda yanjye nibwo nkiva mu cyaro. Ubu ngubu tuvuga. Kari. Aba ariko muniga se ni ukubigikira. Muniga ni umuntu w'umujyama wanjye. Umujyama se ni igiki? Narimana ibigambo byinshi. Ako ndabona ukeye. Ni ibisanzwe. Guhera hasi kugeza hejuru. Oya rwose. Ndabona mu cyaro byaraducanze, yanze wo mu rugo yaje kutugwaho. Nyine ibintu byarakomeye, ubu ngubu tuvugane. Ibintu kwa kundi babisize ntabwo ariko bikimeze. Ako nyine wa musaza nyine wasize utwariye agahene nawe, yarashakuje mu ikarite ariko birangira tuje. Oya nta kibazo. Nzaza birangiza ariko ngwino njye kumwakira. Reka tugere vuba tugende rwose nta kibazo. Thank you.
I'm gonna get
Ibi ni ibiki njye ureka nakoresha pipesi reka ta ubwo cyereka twijyamire neza kugira ngo